Twavuganye saa 9 zuzuye. Nta nyana y'imbwa nakimbesire. Ngiye kugenda kubita buriya uzi karate neza. Hano wowe icyo usabwa ni ukumfana. Umva, nanjye ndatera induru nk'uri guhamagara. Ubikore twumve. Nutabikora, seka, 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 tugende bantu, tugende. Ibyo guseka ubivanemo, genda mwica burundu. Njyewe Kubera uriya mugiye, umva, ni ibara byahindi byo kuvuga ngo umuntu agiye kwicuna. Umva rero mwihanangiriza, mbere yuko uva muri combateri ukaza unzanire gutya, ugomba kunzanira ibijigo bibiri. Ongeraho na muzitsa n'ay'imbere atandatu. Nshaka kugira ngo naseka nze kuza kubona afite inyinya zitarenze eshanu. Unzanire urwara rwa musumba byose rwangaha. Umva papa. Eh, umva nyine. Eh. Buretse njye tuza, njye niyizi. Eh? Umva, ibyiza byanjye Eh? nuko nitwaje n'inuza n'ibitera imbaraga, ibirinda indwara, ibitera vitamine. Eh. Ariko nkwereka, umva, ndamukosora. Ariko reka mbanze nasuzume nawe- ibyo buri kurya. Ariko Ni ukuri kw'Imana. ndaguha akabozo. Wapi, zana mbanze Umva, nasuzume. twumvikane rero, ntacyo kikuzanye ibintu byo kurya kandi ari njye ugiye kurwara. Nkeneye imbaraga wanjye. Umva rero, nkeneye gukura umuntu mbanze iryinyo. nakwereka seri mukuremo iby'ingurube. Umva, oya, mbabarira, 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 tureke gutinda mu muhanda pe. Tugende, Njye twari papa. twavuganye saa 8, Tugende. saa 8:30, ariko ngenda nijyana kubera yantindiye. Tugende, tugende. Nshaka kugira ngo biriya by'ingurube urare ubimukuyemo, bizane byose ubifite. Vitamine, kubera njye mbona gutya. Udakura umuntu ijipo. Mbona gutya. Udakura umuntu ijipo, ayo maso ngomba kuyakuramo byibuze. Ariko se ba witonze, ugende. Durarwana se n'uwo? Urawuhepfa, urawuhepfa. Wa mugufi bose kuri muremure arajya guca mu maguru, ubundi amaguru. Umva, ni ukuri kw'Imana, nshaka kugira ngo muriture nka wa mukingo wa ya mvura y'amahirwe. Umurinda imukara nk'isuri yo mu kwa kane. Reba mwa. Byibuze nshaka kugira ngo umutengukane. Ba witonze mana osa. Reka njye ibyo ntabyumva. Ntabyo gutya uzi. nkwereke, dore gutya mwigisha. Okay, nta kibazo. Harya Hajya wari ugize- umva, hajya twavuganye za saha, buriya za saha zirageze. Rero hari ukuntu umuntu bavuga ngo igihe cy'umutsima kirageze kubera amazi ahiye. Ha, ifi igiye kukabona. Ngaho tuza nkwereke. Nta Reka kibazo. ubundi uyu nguyu- Nkubitiriye ikaroti. uyu Ariko nguyu- se kamwereke. uyu nguyu asa n'akazuba Kamwereke. ka saa Kamwereke sita. aho urica, aho bahagaze. Umva, we mwereke. Uyihekenya nka wambe biri guhekenya karoti, uri kumva? Hagarara hano pe, ugomba gusakuza nk'inyamaswa. Ceceka wumve ibyo nshaka kuvuga. Gabanya amagambo. Ikibazo cyawe ni icyo ngicyo, nta gahunda ugira. Ndakubwiye ngo ugomba gusakuza nk'inka yishwe n'inzara. Umva ibyo byihuse. Ikibazo. Sawa. Njye ndakubita. Buretse, oya, buretse, mwe wowe guma aho ngaho, sibyo? Ndabizi neza. Buretse, sibyo? Umva nkubwire weho, sibyo? Buretse, mbere yo gukuramo ibintu ufite, buretse maze nakwereka karatinisi n'ubumenyi ngezeho ku buryo nakubita na Jackie Chan twararwanye ndamukubita kashwe weho. Wambaye icyo. Ay, buretse nyine manze nakwereka, buretse manze nakwereka, sibyo? Twagiye ahubwo, eh? Uyu ni umugeri, uri kumva? Uyu ni uwundi, uri kumva? Aha buriya ushatse no kuzanamo iza kinyarwanda nazo turazizi, uri kumva? Uri kumva? Buretse manze nakwemeza papa wanjye. Dore uyu n'undi man, uri kumva? Hey, Uri gutera nk'akanyana kari nyine ngaho nawe gira icyo ukora ahubwo njyewe. Icyo nkora? Bandaje mwereke. Akira, akira. Aho buriya wari uzi ko abantu iyo bagiye kurwana bakuramo n'inkweto? Eh, Nkwereke ibyo nzi. Njye ndwana gishinwa, njye ndwana gishinwa, njyewe ndwana uyu si umugeri, uyu si uwundi. Noneho buretse gato, hari igihe turara tudakarabye mu Ariko mutwe. waretse manze nagushwanyaguza koko. Turwane. Mbabura ngushwanyaguza. Saa 9 zari zageze ariko. Saa 9 zanageze rero, sibyo? Osa reka nta nubwo kinabizi. Osa. Buretse ndaje nkwemeze, sibyo? Nyine buretse gato, mbere yo kurwana n'umuntu arega manzo wa mwaka. Eh, kirava. Buretse ndaje mugukura iryinyo, ariko sibyo wansabye gusa. Okay, twagiye. Mpaguruke? Eh, haguruka, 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 nkwereke, haguruka, haguruka, haguruka. Ase man, ibyo bintu nabyo twari twabizanye, ibintu byo kurwana ugira ngo ucukurure umuntu nka ah. Nyine ba witonze mukosore. Kubita imbwa seri. Mudafa, wankubise utareba. Usanga aho ngaho. Cyayimije, cyayimije, cyayimije. Batangiye kukunobagura. Ubutazanye amandazi waraye. Oya, wari wiyemeje, haguruka ariko. Agatima ndabona kugaruka kataza kagupfubuza. Batangiye kukunobagura. Naje sha. Nushaka n'ibigosi ubikubite umugeri bihungabanye. Erekana za karate ariko waje uri kunyura. Batawukuriye. Ariko nk'ubu kudafana. Ariko si Ariko waje guhagarara hano ugafana neza. Zamuka, zamuka, zamuka. Noneho ibintu ugiye kumubwira. Genda, haguruka. Ariko ntabwo ubonye ibintu Genda akora. wanda gukosora. Ariko ntacyo. Waje uri kumbwira ngo Buretse, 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 buretse. Ipantaro yariguye, ipantaro yariguye. Nanjye yariguye ariko ndayizamuye. Mpa mani phone, zamuka, zamuka. Ibiceri ku Uri umurangira, uri inkoko y'umurangira. Zamuka nkwereke, zamuka nkwereke, zamuka nkwereke. Asema ibi natangiye. Uwo wabonye, wabonye, wabonye. Mwege nushaka ukamuyora. Uyu ngiye nishaka ndamwica. Shaka ushaka buriya wowe mucyanga. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Twagiye. Nta kibazo byo kunkubita igipfunsi bwa ntabyihanganiye. Uriya mugeri nawe wumvishe wari uri kubabaza. Garuka urimo. Ase mani, nk'iyi nkumi y'inkubita wari kumbwira ngo iki? Wenda ugapfa. Wenda ugapfa uri kumva. Ndamukosora, ndamukosora. Wowe zamuka, zamuka. Waje wiyemeje. Eh, oya ntacyo mbaye, ntacyo mbaye. Ntacyo mbaye. Wambonye? Simukubise. Ariko si nk'ubu uranze uretse gatoya. Ubonye ibyo bankoreye. Ikibuno se bari bagikuye. Ni ukuri kw'Imana. Kitari kwasama, mugomba kwasama n'amasaza. Abawitonze. Bakunene. Nyoko, uri kumva uzi imigeri tuba twarariye. Dodo banisubiranyemo, banisubiranyemo. Ndafana n'ubunebwe man. Ndafana n'ubunebwe n'ubunebwe. Ubu ngiye ibintu ngiye kumukorera. Ndafana Ngiye n'ubunebwe. kumukubita Dodo nashaka apfe. Ndafana n'ubunebwe. Ibi ngibi ntabwo twari twabivuganye. Ibi ntabwo twari twabivuganye. Nose se muri kurwana urashaka kuruta ibyo ashaka. Genda umunobagura ariko. Ubundi dutahe ngugure ka. Ndi kumva mutinya, ndi kumva mutinya. Aramfashe. Aramfashe. Ariko nk'ubu mwari kutari gufana iyo uzanavuvuze. Iyo uzanavuvuze. Iyo uzanavuvuze. Oya, ntabwo antera iriya shito ngo nuko mfana ntafite kuraje. Fata n'ugahita umunaniza iyo mu ngo. Ntabwo se njye ndi kurwana nawe. Ase mbere ba witonze, ba witonze. Turi muri biriya biri kwasama kiba cyasama mu ntoki. Oya, genda umunobagura nanjye ushaka turajyana mu kibuga we. Nkubwira mbese uri urongera kwasama amenyo utangiye kuyanyereka. Ndahita njya kuzamo uruhiti ziri kubyumva. Cyangwa njye mpite ngusandara. Kansemwe kandi iki nagisandara. Mbese nk'ubu mwawe uko ubufana cyane. Ubufana cyane ushaka iki? Ntabwo ndongera Warangiza Ntabwo ndongera gufana ariyo. Ntabwo ndongera gufana. urongera gufana akabanda ahita nkaya. Nicara nta.